urimo, igihugu urimo icyo ari cyo cyose, amahanga waba urimo ariyo yose, karitsiye waba utuyemo iyo ariyo yose, ikirere waba urimo icyo ari cyo cyose, Yesu aravuze ngo haguruka, haguruka muri ubwo buzima bupfuye, haguruka ubuntu cyane. Muntu w'Imana, niba uri umukobwa ukaba utinze mu buzima bw'ubukobwa, Yesu uhagurutsa mu bukobwa aje ari yahageze. Si ngombwa amasengesho menshi, si ikidendezi naza azamenya igihe bimaze, ibyawe byarapfuye azamenya igihe bimaze, ibyawe bitavanse azamenya igihe bimaze, udahaguruka aho uri azamenya igihe bimaze. Ko najya kuyasingira ngasanga abanyamaboko bamaze kugira gute kuyamfatana. Haleluya. Ariko si ngombwa yuko aba nyirikidendezi bari bo, ahubwo nyirikidendezi komiteri we ari aho ngaho. We ku jambo dusomye rero ritweretse iki? Ritweretse Yesu ko iyo ageze ahantu birahinduka. Niyo mpamvu turi kuri teme ivuze ngo si ngombwa ngo ikidendezi kihindurize, nyirikidendezi yahageze, ajyazanye inkuru zijyanye n'imibabaro y'uburwayi amazeho. Aravuga ngo databuja, nubwo undeba aha ngaha njyewe nta muntu mfite, yewe ndagira ngo utangarize wowe uneze amatwi, birasho nagera mu buzima bwawe ibyari bimeze nk'ibipfuye kuri wowe birabaho byongera kuzuka, ibyari bimeze nk'ibimugariye aho biri bitahava, Yesu arongera kubihagurutsa. Ntabwo bazi yuko wowe wagirirwa neza, bazi yuko iteka aribo bazahora badomina bajya umunsi. Yesu ageze iwawe kandi aje kuguhagurutsa aho umaze imyaka wicaye, aje turabasuhuje cyane kuri aya masaha. Turabashimiye ukuntu mukomeje kutwereka ko mujya mudukurikirana, ariko tufite umutumirwa twatumiye kugira ngo abaganirize icyo Imana yashyize kuri we. Mbere y'uko abibwira akanavuga icyo Imana yashyize ku mutima we, tubanje gusuhuza abari mu gihugu cy'u Rwanda, ku migabane y'isi yose, si ngombwa ngo mvuge buri gihugu, abumva ikinyarwanda wese turamusuhuje, kandi tunabashimira uruhare rwanyu mufite cyangwa mukomeje kutwereka no kutugaragariza ko mukunda ibiganiro. Murakoze cyane. Karibu umukozi w'Imana, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane, tunejejwe n'Imana kuba tubonetse muri aka kanya kugira ngo turusheho kuganira ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga, hama tuze tubibwira. Mana, turagushimiye, tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe udahwema kutugirira. Tugushimiye ko uduhaye umugisha wo kuboneka, tuboneye kukwereka bene data batandukanye mu mpande z'isi zitandukanye badukurikiranye, ubagirire neza, ubarebe ukuboko kwawe kubaramburweho, umugisha wawe ndetse n'ineza yawe bibe mu mitima yabo. Abarwayi bakize, abarushye nabo kuruhurwa nawe, kandi abababaye ubuzuze amahoro n'umunezero. Tubisenze tubisaba Imana mu izina rya Yesu, amen. Amazina yanjye nitwa Nzabandora Patrick, ndi umubwirizabutumwa bwiza wa Yesu Kristo. Imana itugirire ubu. Tugiye tuganira rimwe na rimwe. Uyu munsi rero twongerewe amahirwe yo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, ibice 5 umurongo waho wa 15. Turaba turi ku ntego cyangwa se teme y'ijambo tugiye kuganiraho iravuga ngo si ngombwa ngo ikidendezi kihindurize kuko nyiri ikidendezi yahageze. Reka dusome iryo jambo ry'Imana. Riravuze ngo hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 35. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati mbese urashaka gukira? Umwami ye umurwaye aramusubiza ati databuja, simfite umuntu unjugunyamo mu kidendezi, iyo amazi yihindurije nkiza undi ananga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe wigendere. Yesu atugirira ubuntu cyane. Aya magambo ndagira ngo ariyo magambo tuganira mu mwanya ungana n'uwo dufite. Imana yabera itugirire neza. Hano tuhasanze ikiganiro cyangwa se inkuru y'umurwayi wari umaze indwara ayimaranye indwara imyaka 38. Bibiliya ivuze yuko Iyi ndwara yari amaranye iyi myaka, wumva yari imuzengereje. Hari igihe umuntu aba mu buzima bumuzengereza, bumugora, bumurushya, ariko Yesu iyo ahageze ibyari bigoranye birahinduka. Imana itugirire ubuntu cyane. Iri jambo dusomye rero ritweretse iki? Ritweretse Yesu ko iyo ageze ahantu birahinduka. Niyo mpamvu turi kuri teme ivuze ngo si ngombwa ngo ikidendezi kihindurize, nyir'ikidendezi yahageze ajya abihindura. Imana itugirire neza. Dusomye ku nkuru y'uyu muntu wari umaranye indwara imyaka 38, n'uburyo ki indwara yari yaramuzengereje. Icyakora cyo Bibiliya hano ntabwo itwereka ni indwara ki yari arwaye, ariko Bibiliya itwereka ko yayimaranye imyaka 38, ariko kandi ahora ahantu hamwe atahava. Bigaragare ko yari afite indwara y'ubumuga budashobora kuva ahari. Niyo mpamvu rimwe na rimwe niyo amazi yihindurizaga, ikidendezi kihindurizaga, abandi bamanukaga bakamutangamo, nuko nyine yari afite ubwo bumuga bwo kutemera ko ahaguruka vuba ngo avaho ari yinjire mu kidendezi akire. Byasabye ko rero Yesu ubwe nyir'ikidendezi yiyizira kugira ngo uru rubanza cyangwa se iki kibazo cy'uyu muntu gikemuke. Birashoboka ko nawe aho utuye cyangwa aho uba, aho ugenda cyangwa se abo ubana nabo, ubaye mu buzima butabasha kukubohora ndetse no kubohoka, ariko bikeneye ko Yesu agera iwawe. Mwifurije ngo Yesu agere mu buzima bwawe. Yesu nagera mu buzima bwawe, ibyari bimeze nk'ibipfuye kuri wowe birabaho, byongera kuzuka. Ibyari bimeze nk'ibimugariye aho biri bitahava, Yesu arongera kubihagurutsa kandi bigende. Imana itugirire ubuntu cyane. Biratubwiye ngo nuko Yesu ngo abonye uyu muntu amenya. Yesu ajya amenya, nawe Yesu amenye ibibazo byawe, Yesu amenye amakuba ufite, Yesu amenye ingorane n'amageragezwa n'akaga ufite. Yesu kuko we amenya byose. Mu gihe abantu badashobora kumenya ibibazo byawe byo mu mutima, batamenya ibikugoye n'ibikuruhije byawe, ariko Yesu we ajya abimenya. Imana itugirire ubuntu cyane. Amen. Bakundwa nshuti z'umusaraba wa Kristo, mwese mukurikirana ijambo ry'Imana kandi mukunda ijambo ry'Imana, nagira ngo nkubwire ngo ubuzima bwawe bushobora kuba bubayeho mu buzima buboshywe n'uburwayi runaka, kandi indwara ziratandukanye. Hari abarwaye indwara z'imibiri, hari n'abarwaye indwara z'imyumvire n'imitekerereze, hakaba n'abarwaye indwara z'imikorere. Ugasanga ibyo akora byose ntiwaze, nta kintu kijyamo, mbese ugasanga akorera mu buzima bwakuramo. Ariko uyu munsi mutangarize ko Yesu agiye guhindura ibintu. Byari ubuzima bwo gukuramo, Yesu abigize ubuzima bwo guteranya. Imana itugirire ubuntu cyane. Bibiliya ivuze ijambo rikomeye dukunze, ngo Yesu ngo amenya ko amaze imyaka myinshi. Yesu amubonye aryamye ngo amenye ko amaze imyaka myinshi arwaye adahaguruka aho hantu, ngo arangije amubaza ikibazo. Mwene data mukundwa, Yesu hari ikibazo aje kubaza ubuzima bwawe muri iki gihe cya none. Muri iri jambo turi kuganira nawe, Yesu ari kukubaza ukeneye iki, urashaka kakugirira ate, ni iki wifuza kuri Yesu. Imana itugirire neza. Icyo nkundira Yesu, wamenye icyo dushaka kuruta uko twebwe tumenye icyo dushaka. Imana itugirire neza. Ngeze kuri iri jambo nibutse ijambo rikomeye twasomye mu gitabo cya Esiteri, iyo turimo tureba igihe Morodekayi yari ari yicaye ku irembo ry'ibwami. Nibutse ko umwami igihe cyo gutabarwa kwa Morodekayi kigeze, ijoro ryarashize, umwami Beriteshaza arara yicaye ategereje kumenya neza, yabuze amahoro. Abamusomera ibitabo, ariko ngo bagera ku gitabo cy'ubucurabwenge. Iki gitabo cy'ubucurabwenge ngo bagisomye, ngo baza gusangamo inkuru y'uko Morodekayi yaburiye umwami kubw'inkone ebyiri zari zamugambaniye kumwica, ngo nuko yumva aratuje, ngo ariko ahita agira amatsiko yo kubaza. Arabaza ngo mbese ninde muntu waba uyu muntu waburiye umwami ko agiye kwicwa, hari ingororano bamuhaye? Barahakana bagaraguti nayo. Ubu tuvugana ari no kwiremba ibwami, n'umuzamu arinze ubwami. Imana itugirire neza. Hanze ngo hari umugabo bita Hamani, yari incakura cyane, kandi yari incakura izi byose. Imana itugirire neza. Ngo nuko arabaza ngo ninde uri hanze, ngo Hamani. Barahita bavuga ngo ni Hamani. Aramubwira ngo yinjire. Akinjira umwami aramuza ngo mbese umuntu umwami akunze kubaha niki bamukorera? Mwene data, Iri jambo impamvu ndizanyemo kugira ngo tuganire mu ijambo rivuze ngo si ngombwa ikidendezi kihindurize nyiri ikidendezi ahari, nagira ngo umbwire ngo si ngombwa wowe rwose haboneke ubundi butabazi buza kugukura ku irembo uriho, ahubwo birasaba yuko uyu mugabo bita uyu ncakura bita Hamani yinjira umwami akayibaza ibyo we Morodekayi uri kuri iryo rembo ukwiriye kugira ngo abe ari byo ukorerwa, kuko wowe babikubajije ntiwabimenya. Imana itugirire neza. Ijambo ritubwira neza yuko Hamani ngo bakimubaza iyo bahamagara Morodekayi, umwami akamubwira ati ngwino hano, akamubaza ngo Morodekayi ni iki umuntu umwami akunze kubaha yamukorera? Ntabwo Morodekayi yari kubimenya, kuko Morodekayi yari uwo ku irembo, nta byinshi yari azi. Yasabaga yuko uyu mugabo w'Imana Morodekayi haboneka incakura nka Hamani yamugambaniraga, kugira ngo inaba ari nayo isohoza isezerano ry'ibikwiriye Morodekayi. Imana itugirire neza. Ndawe Imana iri mu ijuru igira abantu ikoresha bameze nka Hamani kugira ngo ubashe gusingira umugisha wawe, kabone nubwo aribo bakurwanya, kabone nubwo aribo bakureba nabi, kabone nubwo aribo bifuza kukwica, ariko mu izina rya Yesu Kristo ni nabo Imana ikwiriye kunyuramo kugira ngo umugisha wawe ukugereho. Umwami akibaza uyu mugabo bita Hamani ngo yaratekerezaho ngo hari umuntu umwami akunze kubaha. Bene aba bantu bagira ikintu bita ubwibone no kwishyira hejuru, ntabwo bazi yuko wowe wagirirwa neza, bazi yuko iteka aribo bazahora badomina bajya imbere, bazi yuko aribo nyir'amahirwe yose, ariko ntabwo bazi ko amahirwe nawe akuriho. Uyu munsi Yesu ageze iwawe kandi aje kuguhagurutsa aho umaze imyaka wicaye, aje kuguhagurutsa aho umaze amezi wicaye, aje kuguhagurutsa aho umaze ibyumweru uri. Imana ije kugukura aho hantu mu izina rya. Si ngombwa ikidendezi, ahubwo nyiri ikidendezi yiziye mu buzima bwawe kugira ngo abihindure. Imana itugirire neza. Iki gihe rero cy'uyu mugabo Hamani hagombye kuza uyu mugabo kugira ngo abe ari we uvuga ibyo Morodekayi agize gute akwiriye. Umwami akimubaza aravuga ati nta muntu umwami akunze kubaha kuruta njye. Aravuga ngo umuntu umwami akunze kubaha, bazana ifarashi umwami agendaho, barangiza bakazana impeta bakayimwamba, ivuga ngo amasezerano aravuguruwe, arahinduwe, ayo guhora ku irembo ararangiye, noneho habaye handi yo gutambagizwa. Imana itugirire neza. Haleluya, haleluya. Ushatse kuvuga ngo Imana yego igifata imigambi y'incakura yego ikayiburizamo, niko na Yobu yavuze mu bice 5. Kubera ko wongereho ko Morodekayi uwo munsi aza yari yamaze gushinga urumambo rwo nako Hamani Pirito yari yamaze gushinga urubambo rwo kumanikaho Morodekayi rwa mikono 6, ariko ishobora byose Imana ishimwe nayo yari yamaze gupanga umunsi wo gutambagira umurwa. Bishatse kuvuga ngo nubwo dufite shitani n'abadayimoni n'imbaraga z'umwanzi n'abazima babi basigaye bariho cyane bagambiriye kuduhemukira, ntibazabigeraho kuko yatugambiriyeho yavuze mbere yuko bo babaho. Komeza. Amen, amen. Bishatse kuvuga ngo nyine abo nubwo bagambiriye ko duhera ku irembo ndetse banahatwicira, ariko dufite Imana yateguye plani cyangwa se umushinga wo kugira ngo dutambagizwe n'abapanze yuko dukwiye gupfira aho ngaho bapangiye ko dupfira. Hari ijambo nungutse yego wa usoma kuri izi nkuru, uyu mugabo yabwiye Kristo aramuga ngo njye simfite umuntu unjugunyamo. Yego niyo amazi yihindurije ko kwihinduriza uvuga, njye nta n'umuntu noneho mfite. Ijambo rikomeye tubabwire ngo nubwo ureba hirya no hino ukabona we nta n'uwakugira ibibambe, ukabona mu miryango nta ukomeye kukuvana kuri iryo rembo cyangwa kuri icyo kidendezi, wareba ukabona nawe ubwawe ushingiye aho watangiriye nawe uhagurukiye ukabona nta nzira ihari, Uwiteka arabajije ngo nkugirire nte? Niho murongo naringezeho. Yesu yabajije uyu murwayi aramubaza ngo urashaka ko nkugirirane? Undi bitewe n'imibabaro amazemo iminsi. Ubundi iyo umaze igihe mu buzima busharira ujyana, ntabwo umuntu yakubaza icyo ukeneye ngo umenye gusobanura ubusobanuro bw'icyo ukeneye, ahubwo bitewe n'inkuru z'imibabaro nizo uhita uzana. Uyu murwayi bitewe n'imibabaro y'uburwayi yari amaranye imyaka 38, yazanye inkuru zijyanye n'imibabaro y'uburwayi amazeho. Aravuga ngo databuja, nubwo undeba aha ngaha njyewe nta muntu mfite, yewe ndagira ngo utangarize wowe uneza amatwi, birashoboka ko nta muntu ufite muri iki gihe cya none, muri famiye yawe nta muntu ufite, muri karitsiye nta muntu ufite, mu bo wabyaye nta n'umuntu urimo, yewe n'uwo mwashakanye ushobora kuba nta muntu ufite, ariko dufite Yesu nyir'ikidendezi ubihindura bikagenda neza. Imana itugirire neza. Umukozi w'Imana Patrick, yego, hari ikindi kintu nungutse. Imyaka 38 ni imyaka myinshi. Uyu mugabo yaba hari n'iki cyatumye amara imyaka 38 nta ko, kandi kuko bigaragara ko iyo ukirwara uba ufite abantu bagufitiye impuhwe, ntabwo yakagombye kuba yarabuze umuntu umujugunyamo. Ariko ab'amaboko manini cyangwa ab'imbaraga cyangwa ibifi binini byaramwitambitse. Ariko reka dutangarize abantu kuri Shaka Imana TV, nubwo bafite ibintu byabitambitse, uburengezi bwabo bugatinda, ko Imana ihagurutse kuje gukora igikorwa. Mu ijambo rivuga ngo mu gihe cyategetswe Imana igize igakora ibitangaza. Yego, mu gihe cyategetswe, burya hari igihe cyategetswe ku buzima bwa buri umwe wese. Ubuzima utuyemo ngewe Patrick sinabumenya, ariko Imana yakumbye igagushyiraho izi gihe cyategetswe kuza kugukura muri ubwo buzima bushaririye, ubwo buzima bubeshye, kuko bubishe mbese bukugoye cyane, kuko nyir'ikidendezi yariziye. Yewe hari abo nyir'ikidendezi yagishyizeho, ashyiraho nabo kujugunyamo abo bantu, ariko nubwo wowe udafite abakwitayeho bakujugunyamo, nyir'ikidendezi we yiyiziye aho ngaho kugira ngo abikore bitagombeye ikidendezi. Yesu atugirire ubuntu cyane. Biravuga ngo nuko uyu murwayi aravuga ngo nta muntu mfite unjugunyamo, niyo amazi yihindurije undi atarana inaramanuka undi aba yabagize gute, nta n'imbaraga mfite. Mu yandi magambo, nta sapoti y'imbaraga mfite yangeza mu mugisha, mu mahirwe. Mbona yaje amahirwe nkayabona ko yaje, ariko najya kuyasingira ngasanga abanyamaboko bamaze kugira gute kuyamfatana. Haleluya. Ariko si ngombwa yuko aba nyir'ikidendezi bari bo, ahubwo nyir'ikidendezi komiteri we ari aho ngaho we kugira ngo amenye ikibazo ugize gute yanakimenye komuteri. Bivuze ngo yimanije ikora ibintu buri special. Yego, kuko ibaze iyo myaka 38 abantu bikubise muri kidendezi indwara bari basizemo ukuntu zanganaga. Bivuze ngo Imana yararebye isanga uyu muntu bitewe n'ukuntu yarenganye, witakwiye kumukubita muri kidendezi cyamaze no kwandura, ahubwo imukorera ibintu birenze. Tugira abantu ko Imana nubwo watinze gutabarwa niza nawe izagukorera ibintu biri special, ntabwo ari ngombwa ikidendezi, humura Imana izagutabara. Mu yandi magambo, nubwo utinze kuri icyo kidendezi, ukimazeho imyaka twebwe tutazi, ukimazeho amezi twebwe tutamenya, niba waracicajweho n'umuryango ntitubizi, niba ari ikidendezi wicajweho na famiye yaho washatse ntitubizi, niba ari ikidendezi wicajweho n'abo muvukana ukaba ugitinzeho ntitubizi, niba ugitindijweho n'amashuri wize ariko bikaba nta mpinduka ubona mu mashuri wize, wararaye amajoro ntitubizi, ariko icyo tuzi ni uko nyir'ikidendezi aje mu buzima bwawe kugira ngo agukure aho hantu. Si ngombwa ikidendezi ngo cyihindurize, nyir'ikidendezi yahageze arabikemura. Biraba ngo nuko amaze kuvuga ko nawe afite umujugunyamo, ngo nuko Yesu ngo wari wamaze kumenya igihe amaze n'imibabaro afite, ngo aramubwira ngo none ndagutegetse haguruka wikorere uburiri bwawe wige. Nagira ngo mbibutse ko nyir'ikidendezi yaje, si ngombwa guhendahenda we n'iyinginga wakorera mu itegeko, yarategetse aravuga ngo haguruka wikorere uburiri bwawe ugire gute wigendere. Nagira ngo utangarize wowe uneza amatwi shuti y'umusaraba wa Kristo, Yesu avuganye nawe, avuganye n'ubuzima wari urimo, avuganye n'imibereho wari urimo, igihugu urimo icyo ari cyo cyose, amahanga waba urimo ariyo yose, karitsiye waba utuyemo iyo ariyo yose, ikirere waba urimo icyo ari cyo cyose, Yesu aravuze ngo haguruka, haguruka muri ubwo buzima bupfuye, haguruka muri ubwo buzima budafatikika, haguruka muri ubwo buzima bwabohewe ahantu hamwe butajya bwavansa, haguruka. Yesu aje kuguhagurutsa muri ubwo buzima mu izina rya Yesu Kristo, kandi aguhagurukije bareba, agukuye muri ubwo buzima bagira gute bareba. Imana y'abera itugirira ubuntu cyane. Bamwe bakunyuzeho, reka nabagira ngo mbabwire irindi jambo rikomeye, najya ngo mbabwire ngo nubwo hari abahagurutse mbere, guhaguruka mbere siko kugerayo mbere. Najya ngo mbwire ngo nubwo hari abahagurutse mbere ntabwo abivuze yuko aribo bagezeyo mbere. Najya ngo mbwire ngo hari abakugiyeho ariko ugiye gutebansa, Imana ikunyujije ku bari baragusize mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nube mu buzima bwihebye, nube ku irembo wiganyiriye, nube ku kidendezi uvuze induru uvuga ngo biracitse, najya ngo mbwire ngo Yesu ajya bidoda. Imana itugirire neza. Yesu aje kugutabara kandi aremye ihumure y'ubuzima mu buzima bwawe. Imana itugirire ubuntu cyane. Muntu w'Imana, niba uri umukobwa ukaba utinze mu buzima bw'ubukobwa, Yesu uhagurutsa mu bukobwa aje ari yahageze. Si ngombwa amasengesho menshi, si ngombwa kubwiriza ubusa cyane. Yesu niba yahageze ntiyitaye ku minsi umaze, iyo wirije ubusa, iyo baguhanuririyemo, najya nkutangarize ngo Yesu ubwahageze ibintu birahindutse. Imana itugirire neza. Yesu nahagera birahinduka. Icyo usabwa ni iki? Ni ugutegereza Yesu. Ariko najya nkubwire ngo imyaka utegereje iyo ngiyo aje kugutabara. Imana itugirire ubuntu cyane. Yesu yahageze birahinduka. Imana itugirire. Niyo mpamvu twari turi ku ijambo rivuga ngo si ngombwa rero ikidendezi, si ngombwa ubutayu bwinshi, si ngombwa ubuvumo bwinshi, si ngombwa mu nsengero ngo nubwo uyu munsi wa none zikinzwe. Haleluya! Najya ngo matangarize ngo nyiri ikidendezi naza azamenya igihe bimaze, ibyawe byarapfuye azamenya igihe bimaze, ibyawe bitavanse azamenya igihe bimaze, udahaguruka uri azamenya igihe bimaze, agukize kandi aguhagurutse. Yesu atugirire ubuntu. Yesu aramubwira ngo haguruka wikorere uburiri bwawe wigendere. Umurwayi ngo arahaguruka yikorera uburiri bwe, bose babireba, aragenda. Imana itugirire neza. Nawe ugiye guhaguruka muri ubwo buzima bareba, baravuze yuko utazashaka, ugiye kubashakana bareba, bavuze yuko utazabaho, ubayeho. Izo ndwara Imana irazigukijije bareba mu izina rya Yesu. Abakuroze bahari, abagutongereye bahari, mu izina rya Yesu. Imana igushubije gakondo zawe, abakunyaze bareba mu izina rya. Bivuze ngo Imana iburanye n'imanza zitabera ku buzima bwawe. Imana iraziciye, Imana irakurokoye, Imana iragutabaye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi n'umukiza. Humura, nagira ngo mvugane nawe. Imana ivuganye n'ubuzima bwawe, Imana ivuganye n'imibereho yawe, Imana ivuganye n'aho utuye, Imana ivuganye na karitsiye yawe. Imana igusubijemo ihumurira kugira ngo humura, Yesu aragutabaye. Imana yabera itugirira ubuntu. Ngo numvishije umwami ashyize ku mutima avuga ngo si ngombwa ikidendezi, nyiri ikidendezi yahageze. Imana itugirire ubuntu cyane. Yesu akurokore kandi akuzigame. Imana yabera itugirire ubuntu. Reka dushime Imana yuko atari ngombwa ikidendezi kandi Yesu ahari. Turagushimiye nanone mwami Yesu, tugushimiye neza n'imbabazi udahwema kugirira abakubana bakwizera. Weretse uyu mukobwa, ntabwo nzi imyaka maze muri izi ntambara n'ibigeragezo, intambara zo guhora abarambagizwa ariko bugapfa, intambara zo kugumirwa. Mu izina rya Yesu ngushimiye ko Yesu uhageze, umukuye kuri iki kidendezi amaze igihe yicaye, ukaba ukimuhagurukije, ukaba umuhaye gushingirwa. Mwami ndagushimiye ko uyu muntu amaze ku kidendezi cy'uburwayi, wenda arwaye kanseri cyangwa se arwaye diyabete cyangwa arwaye hypertension n'izindi ndwara zituruka ku myuka mibi ndetse n'ubumuga bwose. Bibiliya yarambwiye mu mwandiko wa Yakobo ibice 5:15 yaravuze ngo isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse. Tugushimiye ko uyu muntu umuhagurukije kuri iki gisasiro cy'uburwayi, umuhaye kuba muzima mu izina rya Yesu. Baba Nehema ya Golgota, Jehova Rafa, twatuye imbaraga z'Imana, sifa Mungu kwa Bwana. Twatuye imbaraga z'Imana kuri we, ikiganza cyawe kibaye kuri we, yakiriye ubuzima mu izina rya Yesu. Uyu muntu yaranyazwe, abo anyagwibye ku mugaragaro ku karubanda. Tugushimiye ko uburanyibye mwami, umugaruriza agaciro k'ibyo, ugaruje gakondo ze, ineza y'Imana imubayeho, ikiganza cy'Imana kimubayeho. Imana yo mu gihugu cy'abera iramurekoye kandi iramuzigamye. Tukweretse abafite intambara z'uburyo butandukanye n'amakuba n'ibyago. Biravuze ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ngo ni byinshi, ngo ariko Uwiteka araza akamukiza muri byose. Tugushimiye ko ari benshi ukijije mwami Imana mu buryo bwose, ubarengeye kandi ubatabaye. Ni mu izina ry'uwatubambiwe tubisabye twizeye, amen. Yesu.